Nakwira ayiye omwana imundi imbere undi imbere undi imbere y'umwana we. Urakoze. Yego, naba nzi kamwe bavuga ati "Umunyerazi munahiwe kubombole bombole na nani nzira gasayo we kabombole bombole a e e e e e ubombole bombole." Amazina yanjye yitwa Ntiziryayo Didier. Biriya twe noneho turi mu buzima bw'ubuhanzi. Nitwa Ntiziryayo Bombori. Bombori yo babishatse kuvuga iki? Bombori ni umuntu ugira ijwi rirerire cyane, uvuga asakuza. Uzi kuririmba se? Ntabwo nzi kuririmba bya hatari, ariko sinaburana na gakeya byibuze. Ariko nubwo ntabasha kuririmba ino saha kubera ko nshonje, ariko rwose ibintu byose ni uburyo. Ko ibintu uri kuvuga bombori bombori kandi harimo n'indirimbo ya Marishari, Marishari muhuriye kuki? Marishari turavukana. Neza. Marishari ngo ku mugongo. Turavukana rwose 100%. Hari akaririmbo kese na kamuze? Akaririmbo naba nzi kamwe bavuga ati "Umunyerazi munahiwe kubombole bombole na nani nzira gasayo we kabombole bombole a e e e e e ubombole bombole." Ubwo ushatse kuvuga ngo iki? Mbo ivuze ngo umukobwa yakubise inanga, nanjye ncuranga indi, ariko zitandukanye. Umukobwa ndamukunda, umuryango uramukunda, abantu bose baramukunze. Uri kumva, muri make nta cyatuma twese tumwanga kandi twaramukunze. Iyi ni iki? Bombore bombore bigasobanura ngo iki? Bombori bombori bisobanura ngo umuntu ugira ijwi rirerire cyane, uvuga asakuza, kubera ko iyo ukubise no kwibati wumva ari bombora none. Ni nko kubombora. Ni nko kubombora rero, tuba tubombora nta kibazo rwose. Hano ku Nkombo injyana ya Nkombo Style irakunzwe. Igarukira aho gato, kubera ko iyo ndirimbo Nkombo Style nta muntu n'umwe ariko akenshi ikunzwe n'abakecuru, kubera ko abakecuru iyo ndirimbo barayifana cyane. Barayifana cyane rwose. Wari wagiye mu bukwe bwa Marishari? Nari nambaye ikoti ryiza. Reka. Nawe si impano nk'iyo urayifite? Impano iyo mfite ni iy'uburobyi, mbega ibyo mu mazi cyane, kubera ko njyewe sinabashije kubona amahirwe yo kwiga. Ubwo ngubwo rero ni mu mazi nikorera n'indi mirimo isanzwe. Dera mu mashi nyine icyo mwaturusha. Ekiriho akabarusha tubarushire njanga bone ntazo mwakaboneye mwenyu, tubarushire ndugu, tubarushire mishonzi. Maanake Rwanda rushizo zigwero mu nyanja yeru kabisa, ntacyo turabarushire no ekintu tubarushire no munda, tubarushire shogo kinenye umuntu rushire obuntu mwe mweze mimbari yenyu yo munda Rwanda, ariko no munde mweru nkobo tubarushire shogo kabisa no nebyo umuntu nta bintu jira, ariko bula ntango zirujira. None se ntibabazanishwagara? Eshwagara baruherereye aho barulerere indi injo sezi shefu yitifu aho ne indi shwagara bula no kuba rugwere urushimbo rutine shoza hityu kugere nusa era shwagara baletaga yagirire gure yaburiro umusaruro kabisa batumire n'indi aho. Umuntu kwambuka mujya hari hakurya biroroha? Okuyambuka rwaja e Rwanda biyorohere bula abayobozi behu boshi balera babashe oguhulira sudi rubone biki rubone umuterwa akazi ruyambusa winja turakoreseze nenga sawo mu kuyambuka. Muri Kongo? Aya muri Kongo, muri Kongo wajya ari muri business zawe muri Kongo, tubonye ukuntu banyishe n'amaso ahubwo barankubitaguye nagiye gushakisha ubuzima. Bankubitaguye amaso barayahumera rwose. Harya witwa ngo mujya kuroba rya rungu? Dutsuka saa 12 za nimugoroba, tugatsika saa 11 za mu gitondo. Umusaruro uri kuboneka? Umusaruro urimo uraboneka, umuntu uri kubona nk'akabase k'injanga, amabase abiri y'injanga, nta kibazo rwose, umusaruro ni tayari. Mukikijwe n'ikiyaga cya Kivu, harimo ibyiza cyane, munyarukira na hano ku Gihaya se? Ku Gihaya se ko ari abaturanyi twese, turi ba bandi bavuga ururimi rumwe, ntabwo twabura guhagera isaha yose. Buri muntu wese, turi Abanyarwanda, isaha yose twumvishe twisanzura mu gihugu cyacu turambuka rwose. Murashimira iki Kagame rero? Nyakubahwa Perezida wacu wa Repubulika y'u Rwanda turamushimira cyane, kubera ko yatugejejeho amajyambere hano ku Nkombo. Mbere ntitwagiraga umuriro cya mbere, mbere twacana ku tutodowa, peteroli wayibonaga wagiye ku Rusizi, ariko ubu ngubu ntukirirwa ujya gushakisha peteroli, ahubwo kugira ngo ujye gushakisha peteroli. Usigaye wirukankira ku iboti kujya kugura itara, ushyire hehe, ushyira mu nzu yawe. Urumuri ni danger, ntaribi rwose. Ubu nta guhura n'ibibambazi. Nta guhura n'ibibambazi rwose, ariko aragahoraho, ntihakazagira n'umuntu umupinga cyangwa ngo amuvaneho. Azahora iteka ryose kugera igihe Nyagasani azabishakira, kuko azabwira mu isi. Mushimire mu mashi. Nyakubahwa wacu Paul Kagame, imusimire wenene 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 ku bintu binja wenene arugezeze ko aruhera umuriro. Gira inka munyarwanda, buri muntu ajanywe amahoro kwa wumva lonzo bwere ibishobozi byago bwago, ariko mana umutekano guri goshi kabisa. Ese hoshi wumva ntawe wagushura ruhi umunjira, ntawe waguhalalira umunjira wabene serikali rucungira umutekano. Ahuwe rero sasa ebyo bishimbo shefu weru akomeza abilwanya abilwanye, nta kintu kikazagira ingero Rwanda cyambukiye ko nguce kiriwa nko kuhu bilonze kabisa, ariko arupimira ge bilo bule ndetegera bilo. Ndetegera bilo kabisa, elo agapimire ndi lyo kulifa n'inzara kabisa. Rumusimira bwenene, akomeze akihwire ko ruri bana baje okwana ruburire kwa rukomeze garulembe kugera mu njo umushaja weru. Ngaririmba akaririmbo kamwe ka Marshal. Akarimbo kamwe ka Marshal. Omwana kwira ayeye aye, omwana kwira aye, omwana kwira mweli ali na nyina ayeye aye, omwana kwira aye, omwana imundembere undembere undembere uyo mwana we. Urakoze. Yego.